Tenemos vos. Yenu yurushi? Ni yurushi. Eko kusamba imeta se changwa. Sinzi ni bari imeta kuko yesa na virira na maras. Rambwe ati ryama hari. Arankubita kugera hahandi. Umubiri wageze aho bikinye. Arankubita ndagenda ndabyimbangana gutye. Amaso adashobora kureba. Kugeza aho umugore rwose ndacyabisubiramo kugeza aho umugore we yavuze ngo umwana n'umwicanga iyo ntumbe ngo turayijugunyaye ngo turaye nagiye kumva numva kuri uwo munsi wo kwa gatanu bamfunguriye sambiri sambiri nicyo gihe yamvaniye muri icyo cyumba ubwo arangije atabuza abazamu ngo ntazarenga urupangu bitewe n'ukuntu yabonaga ameze yangize namaze ibyumweru bibiri nkandishwa bankandisha amazi y'umunyu ashyushye bamubaza ate se uriya mugore wawe ati bita ati reka reka ati si umugore wanjye ati ni umukozi underera umwana ati utu mugore nateye inda yaje kunjugunyaho umwana turiya ni umukozi papa yarambwiye rwose imana ijye impumira n'umugisha yarambwiye ati umva mwana wanjye ati ufite agahinda kari kunyica bitewe n'ibyo mbona uri gukorerwa muri telefone mbona yasinziriye hari nijoro kuko byari bibaye nka saa munani yaguye agacubu nafashe telefone yiwe ikintu cyaje kuntungura nasanze porono muri telefone yiwe numva birantunguye porono ziwe wiwe yifashe n'undi mugore byarananiye ndamubyutsa ndati ibi ni ibiki ese ni igiki wamburanye gituma nkufatana porunogarafi imeze gutya rimwe na rimwe abagore bakajya bamamagara ngo urwo rugo ntabwo uzigira ngo ntabwo uzigira ubamo baguhamagaye kuri iyo telefone kuri telefone ye y'umugabo kuri telefone ye bakajya bamamagara ninjoro wenda ndyamye atigize ataha bakambwa ati urwo rugo umva wandaye ngo urabona ngo nawe ngo uraryamye umva ngo urwo rugo ntabwo uzigira ubamo Ibihe byiza ndabasuje mwese mukunda kuba natwe kuri Rere TV nge ni Emmy nk'ibisanzwe uyu munsi rwagira ubuntu n'umugisho kuba turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi tubahaye ikaze yego murakoze cyane kumpa ikaze ndanishimye kuba mwanyakiriye yego babita abandi hari bamwe babazi hari n'ababonye ubwa mbere okay ku mazina yanjye nitwitonze Vanessa Vanessa ni muntu ki n'umubyeyi n'umukobwa Oya Vanessa ni umubyeyi w'abana babiri. Yego uyu munsi turagira ngo tuze kuganira ku kintu bita ihohoterwa ryo mu muryango rishobora kuba ari ihohoterwa rikorerwa umwana wavukiye muri uwo muryango yaba bamureze cyangwa ababyeyi biwe hari n'irindi hohoterwa rikorerwa mu muryango rwita umugabo n'umugore umugore ashobora kugirirwa cyangwa guhohoterwa n'umugabo cyangwa umugabo agahohoterwa n'umugore ariko uyu munsi turi bwaze kureba n'ingaruka z'iryo hohoterwa rigira ubuhebukana cyangwa n'izihe ngaruka rigira kuri uwo mwana wakoreye iryo hohoterwa cyangwa uwo muntu wakoreye iryo hohoterwa ryo mu muryango nisanze narakuriye kwa papa wanjye muto niho nakuriye niho nashakiye niho banshyigiye nuko kwa papa mutoya papa na mama bo byari byaragenze bite okay papa na mama papa we yapfuye baramwishe bamaze kumwica mama agira imibereho mibi maze kugira imibereho mibi biba ngombwa nyine ko asubira mu giturage ase mu giturage ubuzima burakomeza buramucanga yego papa wanjye mutoya rero niwe wohereje abavandimwe ngo baze bantware kuko yabonaga nyine nanjye imibereho atari myiza baje kuntwara mfite imyaka abavandimwe ba papa bawe yego baje kuntwara mfite imyaka itatu ubwo nkurira kwa papa wanjye mutoya mbaho mu buzima nyine butari bwiza gusa nyine nshima papa yuko yagize uwo mutima wo kuza kumfata ariko namushima ariko nahabaye mu buzima bubi kubera abana be bagiye bamuhotera ubwo iyo uvuze papa ni papa mudogo ni papa wanjye cyangwa so wanyu yego ni papa wanjye muto avukana na papa umbyara
Yego ubwo buzima nubuhe waje kuba wahahuriramo noneho wisanze muri umuryango kwa so wanyu n'ubuzima bubabaje kuko n'izi saha ngira ngo byamviriyemo ingaruka kuko niyo mbitekereje numva bindenze nk'abati ese mana kubera iki wemeye ko mvuka se kubera iki wemeye ko nkurira muri uyu muryango umeze utya ko naje kwisanga rero muri ubwo buzima bukakaye babaje hari musaza wanjye wo kwa data wacu navuga ko ari umuntu wa mbere nabanje kuba mu rugo rwe ariko urebye ibintu bibi yankoreye kugeza neza isaha ndabyibuka nkumva birambabaje icyo gihe wari ufite nk'imyaka ingahe ni ryari watangiye guhura n'iryo hohoterwa wari ufite imyaka ingahe ndibuka ko nshobora kuba nari mfite imyaka 12 ko intambara iba twarabanje turahunga tujya muri Zaire nyuma tuza guhunguka turagaruka nyine nkomeza kuba kwa papa wanjye mutoya banashyira mu ishuri ni papa wanjye muto wandihiriraga nyuma rero nza kujya kuba kuri uwo musaza wanjye wo kwa data wacu haba mu buzima hari mukuru wanjye nyine wanyohagizaga nimwe na rimwe wenda nabamvuye nko ku ishuri wenda navuga ngo kanaka ko ibi biryo nta munyu urimo yambona akavuga ngo wako ngo ujya wibuka ko hano ngo atari kwasko uzasanga sko ahaba ubwo bagakomeza bankomeretsa rimwe na rimwe nkakubitwa bese banteragirana wabonaga mbese ko ntari ikiremwa ntago numvwaga muri uwo muryango yarambwiye ni mukuru ni bakuru yarambwiye ngo ntukaze gutegeka hano uzajya gutegeka ngo kwasuko ngo ntago ari kwasuko kubyara ubwo nari maze kugenda nca ubwenge nyine nibwo namenyaga nyine ko papa yapfuye nuko ubwo reka ndaseku noza y'uburyo nahohotewe kugeza neza isaha ni ikintu kijya kimbabasa gusa Imana iza mu mutima wo kumubabarira ndibuka ndi kwa musaza wanjye uwo nguwo nyine uwo musaza wanjye umugore we yari atwite umwana wa kabiri noneho haza kuza umukobwa muri famiye y'umugore ubwo tuza gusa nkaho dukora ikiganiro ku mugore wa musaza wanjye ubwo hari harimo umwana wa musaza wanjye n'uwo mukobwa wo muri famiye y'umugore turabiganira byari ibintu by'urwenya pe nta nubwo nanze ko wenda byanzana byagira ingaruka numva ko ari urwenya biri burangirire naho ngaho ubwo tumaze gukora urwo rwenya umugore yabyutse ajya ku gipimo ajyana n'uwo mukobwa wo muri famiye ye wa mukobwa ikintu yakoze yaragiye ibintu byose abingerekaho abinshyiraho byose nta na kimwe akuyemo avuga ko ari njye wabivuze kandi twa turi gukora ikiganiro twa turi kwiganirira bisanzwe ari urwenya kera kabaye umugore yaje yarakaye bonaje atavuga bona ndebe ikijisho kibi noneho aragenda abwira musaza wanjye nyine ngo ko ari njyewe wamuvuze ubwo musaza wanjye nta kindi yigeze akora hari ahantu twaduturanye bari inshuti zabo ubwo bahise bajya kubasura bagiye kubasura wa mwana mbere nyirasenge araza arambwira atewe tivani ati niba uri bwurire igipangu niba uri busimbuke ati iri joro uri bukubitwe ndabate se ndakubitwa mu buhe buryo ati bya bintu kanaka twa turi kuganira byose babigushyizeho atumenye kuri bukubitwe ndavuga ati ariko njye ndumva nta mutima wanjye ntacyo wishinja ndumva nta kosa nakoze ariko burya we uburyo yabyumvishe yabifashemo uburemere umusaza wanjye yaratashye kumbi batumije inkoni hepfo aho twabaga hari ishyamba
batumije ibiti bigera nko mu icumi ibiti binini pe ubwo bigeje nka saa moya wa musaza wanjye barampamagaye ngo Vanessa ngo Vanessa ngo ngwino hano mbanza gutinya mbanza no gutinya kwitaba nkajya nca muri koridoro na mbese nanjye umutima wawe isunge ubwo yari yahaguruka icyo genda nibuka ari yambaye ikabutura kashi bombe ya za kabutura zifite imifuka poshi bombe poshi bombe ya shokora ndabyibuka araza dupfukirana mu ntuza muri koridoro ijya mu ntuza ijya mu gikari yankubise urushyi urushyi rumwe narubonye imirasire y'izuba mfite n'inkovu mfite n'inkovu iyo ni urushyi ni urushyi ariko kubisa yambaye impeta se cyangwa sinzi niba ari impeta kuko yahise anavirirana amaraso ikintu cyabayeho ntabyo kumbaza ngo mbaze ngo ese byagenze gute ibi byaturutse hehe nta kumbaza yarambwiye ati ryama hariya naharyamye maze kuryama amusaza wanjye arankubita yarankubise mu nzu uburyo inzoka uburyo hakubita inzoka ni ukwikubita nta kuyibabarira ni muri ubwo buryo yankubise arankubita kugera hahandi umubiri wageze aho ubikinya ugera ahandi umubiri ubikinya noneho bigeze aho abonye atanyuzwe afata ibiti akajya nkubita mu mutwe arakubita bigeze aho ijambo numvishije nabaye ikinya ubwo reba ukuntu ndi muto yarankubise ndagenda ndabyimba ngana gutya amaso adashobora kureba kugeza aho umugore rwose ndacyabisubiramo kugeza aho umugore we yavuze ngo uwo mwana ni umwica ngo iyo ntumbi ngo turayijugunyahe ngo turayishyira hehe kuki niko umugore we yavuze rwose niba mbeshya imana yo mu ijuru ntizigira impishuro ndacyabikomeje nk'ibivuga musaza wanjye ariko kugeza n'izisaha iyo mbyibutse agahinda karanyica noneho yabonye atanyuzwe ahita amfata abona nabaye ikinya ahita amfata njyana mu barimo barubaka amfata njyana mu cyumba giteganye n'icyumba bararamo nararaga nicaye nta n'icyo kwiyorosa wampaga nararaga nicaye muri icyo cyumba mu gitondo yajya gusohoka pore komera yajya gusohoka uri kugira ngo agukize tini bakwice ubwo yajya gusohoka mu gitondo agafungura umuryango nashobora kuba nakandagira hasi kuko yarankubise hahandi ntageze aho mbwira imana ati mpana wankuyemo uyu mwuka nkipfira ubwo yansohoraga mu gitondo nkajya kwihagarika mbese nari meze ubanza n'imfungwa atari uko bayifata muri gereza njye nari ndenze imfungwa nkajya kwihagarika ubundi nkongera nkagaruka urufunguzo ararufataga akarujyana ku kazi bigeraho bagukingirana gutyo bamfungiranye munsi cy'umweru no biba gutyo kuko asohotse nyine mu gitondo akaza akamfungurira nkajya kwihagarika nkasubiramo ubwo umugore yareba ko inzara iri bunyicire mu nzu akabwira umuzamu wabo nuko nibagiwe izina umuzamu akafata urwego akurira bakamuha ibiryo bahagaze
bahagaze hasi we yuriye urwe unoza yuriye urwego ubwo akajya urabona parafo zari zitarajyamo akazamuka hejuru akanga ati ngwino nguhe ibiryo ubwo we yicaye hejuru akampereza ibiryo ibati yarikoragaho se ibati yakoragaho urabona urabona parafo itarajyaho ibati sinzi ukuntu bari meze ku buryo ugira ushakurira ntuza urwego ukagira ukareba undi uri muri icyo cyumba sinzi ukuntu nyine byari byestaye ariko ngewe yurira urwego yamara kurira urwego nkabona nyine yicaye ku gikuta icyo gikuta ku gisenge niho yabagari akambwira ngo ngwino nguhe ibiryo we ntago yamanukagamo imbere kubera yuko ibihagate we yicaraga nyine kuri urwo rukuta gutya urumva we akicara akambwa atakira ibiryo kwa ku rwego rwabaga ruri inyuma nta kuntu ari kumanuka ngo aze kubona uburyo yongera kurira muri ubwo nguma muri ubwo buzima icyumweru kigiye kurangira ubwo umusaza wanjye yatashye ndabyibuka hari kwa gatanu ataha kare araza atumiza inzoga amaze kuzitumiza yicara n'umugore we yakundaga n'uwo muzamu wiwe barasangiraga uwo muzamu we rero baricara baranywa bamaze kunywa niba umuzamu wenda byaramukoze ku mutima abwira uwo musaza wanjye atari ko atuzi ko ati nta mutima w'urukundo ugira ati nta mutima w'imbabazi ugira reba ukuntu wakubise mushiki wawe uramukubita umukubita nk'inzoka wenda kumwica ugeraho naho umushyira mu nzu icyumweru ndetse ntabwo ubwo mudamu uwo muramukazi wanjye nyine arababuzaga ngo ntibavuge ko bampaye ibiryo babimpaga rwihishwa ubwo yari yarababujije no kujya baguhereza ibyo kurya musaza ibyo aribyo byose rero ababujije kubera yuko none se niba umuntu yarasigaga agufungiranye si byo urufunguzo akarutwara yumvaga ko mbaheho gute ubwo uwo muzamu aramubwira ati se ngo uko wirirwa ufungiranye mushiki wawe waramwisha urubozo kuriye ese uzi abaho gute arya gute ati dore agejeje igihe cyo kujya mu mihango ese agiye mu mihango wirirwa umufungiranyemo hariya ati byagenda gute ati uriya uriya mushiki wawe nutamufungura uyu munsi genda ajya kuguhamagarira abayobozi ubwo nibwo musaza wanjye nyine yabyumvaga ubwoba buramwica nagiye kumva numva kuri uwo munsi wo kwa gatanu bamfunguriye saa mbiri nicyo gihe yamvaniye muri icyo cyumba ubwo arangije ahita abuza abazamu ngo ntazarenga urupangu bitewe n'ukuntu yabonaga ameze yangize namaze ibyumweru bibiri nkandishwa bankandisha amazi y'umunyu ashyushye ubwo buzima nabayemo kwa musaza wanjye kera kabaye rero mbona ntashobora kubana n'umuntu wari umfashe gutyo wamfashe nk'inzoka wamuhohoteye gutyo ngaruka kwa data wacu ndahaba ariko naho mpaba mu buzima butari bwiza indya nkurirwa biza kurangira mpavuye ibyo umusaza yagukoreraga yabiterwaga n'iki kuki utabibwiraga abo muri famiye bandi barabizi kubera ko nta jambo nari mfite n'ubu ngubu rwose babonye hari ibyo navuze batangira kuvuga ngo ni njyewe wananiranye ngo ni iki ariko barabizi nta muntu utazi yuko uwo musaza wanjye yankubise nkafungiranwa mu nzu icyumweru ariko ntibigize bandeba uburyo yari yarangize ubwo rero naje kuhava nsubira kwa data wacu ndangije mbonye ubuzima buhari numva birandenze nibwo narurongotanaga ndigendera ndati ubuzima mbayemo hano kwa data wacu papa wanjye we nta kibazo ariko abana be nibo bari barambereye ikibazo ubwo niho yari yarakoreje ngo ugiye kubana na bakuru bawe we ntabwo yanyohereje narahivanye ndanabyibuka hari n'ibyo ntaribacyo kuvuga ndabyibuka umugore ari hafi kubyara niba ari habyaye umwana wa kabiri
yazanye umu yaraje arambwa ngo ningarukeyo ndabyanga ku mutima ndate se umuntu wangize kuriya ubuko kubuye akongera kunyifuza akambwa ngo ningaruke narabyanze ndibuka hari ku manywa yaje aje kunkubita ngo ananyirukane urundi ngo ntacyo maze ngo ndi iwabo nkora iki yafashe umukandara yafashe umukandara icyo gihe narirukanse nturongerera ku muhanda nabwo ashaka kunkubita kwako nanze kugiwe mbonye ubwo buzima mbayemo ndati ubuzima mbayemo ntago rwose bunshimishije nibwo nahagurukaga nyine ndazinga ndagenda uhavuye dahe nahavuye njya gukorera za ngororero nkora mu Bashinwa nari nshinzwe gusinya ibipande by'abandi bakozi ubwo aho ngaho hari mu muryango maze kubona yuko bari gukorera hari mu muryango bankoreye ihohoterwa ubwo mbaho ngaho nyine muri ako kazi bakunda ufite nyamara gufatisha akazi narataga nyine nkitwa umwana mu rugo nta bakuru banjye nigize mpemukira cyangwa ngire gute sinzi impamvu banyanze niba ari amaraso mabi naba naravukanye ariko ndi imbere y'Imana nta kibi nigize mbakorera ubwo iyo nabaga muri ako kazi nkumva ko ari ngombwa gutaha narataha nyine nkabaha no kuri ayo mafaranga nkabagurira nkitwa umwana mu rugo umugabo twaje guhurira muri ako kazi mu Bashinwa kuko yaje gukoramo 2009 yaje gukoramo 2009 turahamenyanira tumaze kuhamenyanira umugabo banteye inda maze kuntera inda mbese akazi nsa nkaho nkaretse ubwo tujya kubana twabanye ahantu bita nizangorero n'ubundi niho twabanye ubwo turabana igihe kiza kugera nyine cyo kubyara maze ngiye kubyara umugabo arambwira ati rero ateje n'ejo bundi urabona yuko nkunda bakunda kunyohereza ahantu kure ejo utazafatwa n'inda n'ahari atugomba kujya iwanyu ariko bwari mu buryo bwo kunyikuraho kukwikuraho umwe ari mumaranye igihe kingana gute mu bana bwo urumva akimara kuntera inda yambwiye ngo tubane ubwo ni nyuma y'imihango yaguteye inda mbere mutara ubukwe twabukoresheje nyuma twarabyaye nuko igihe kigeze nyine cyo kubyara amwa ngo utaha iwanyu ije nditazagufata ntahari ugasanga bibaye ibibazo kwa ko icyo gihe nyine nari mfite amafaranga naratashye ndumvwa natashye kwa data wacu ndumvwa igihe kiragera nyine ndabyara maze kubyara babibwira umugabo nyine aza nabo bakorana baza kwita izina n'icyo gihe baramubwiye ngo ntawitira umwana izina kwa sebukwe ubwo yasize avuze amazina aragenda maze kugenda ngumaho mu rugo maze kuhaguma haciyeho nk'icyumweru akajya bambaza ngo ese ngo kudasanga umugabo bitewe no gukora bambaza kudasanga umugabo numvise bindenze ndatereka nzinge yanyanga atanyanga reka nzinge ndebe ko wenda bwacya kabiri umwana wanjye agakura ubwo umugabo namusanze igisenyi maze kumusanga igisenyi bwakeye rero ngo bamuhamagara icyangugu arambwiye ati rero Vanessa ati bamamagaye mu kazi ko ngomba kujya gukorera icyangugu nkugora guma aha ngaha nzajya ngufasha kurera uyu mwana ati nta kibazo nari umuntu utagira ibintu nitaho numvaga nyine ko agomba kuzajya mfasha ubwo mpamagara umuma w'inshuti yanjye arambwiye ati ko turi ikigoryi ati so ubyijejwe n'iki azagufasha rimwe ko ntazagufasha kabiri ati cyane ko ambwiye ko kwasi ko wanyu ari kukubwira bakubwiye ngo kudasanga umugabo tese naguta turabona umwana azakura ate ati wowe shakisha uburyo cy'umubeshya akubwire karitsiye arimo umusange agufashe kurera uwo mwana ubwo nahamagaye umugabo ndamwate se ko nshaka kukohereza matera ukaba wagiye nta matera ufite
nikoherereze ngo wabungiriye neza ati ko ndi kubana n'abandi basore atari kunyohereje iyo matera nahita nshaka inzu. Ubwo namwe ati senda mbwire shoferi ayisige hehe. Icyo gihe aravuga ngo umubwire ayisige ku buhinga. Ubwo sinari nzi Cyangugu. Numva nyine ako kantu ndagafashe numva ko nyine ari ku buhinga. Ubwo nateze imodoka ya saa kumi, mva i Gisenyi. Nageze na i Kigali mu byuma saa mbiri. Ubwo nafashe imodoka nakatishije ya saa mbiri n'igice. Ubwo ndagenda ndangije twenda kuhagera nabwiye shoferi ati unyereke ku buhinga. Tugiye kuhagera mbamamagaye wa umugabo wanjye nawe ati se ko mbona umushoferi ambwiye ngo imodoka igiye kuhagera matora utubwo ninde uri buyifate. Nasanze neza neza ahagaze aho ngaho we yatunguwe no kubona ari njye wizanye. Byaramubabaje. Ubwo yari yafashe inzu ya shamburete ubwo dushyiramo iyo matora. Ubwo tubanye mu buzima bubi rimwe na rimwe akajya mpahira ubundi ntahahe. Ubwo naba ntambutse wenda ngiye nko ku isoko guhaha bamubaza ati se uriya mugore wawe ati bita ati reka reka ati si umugore wanjye ati ni umukozi underera umwana ati umugore nateye inda yaje kunjugunyaho umwana turiya ni umukozi. Tubaho mu buzima bubi nk'ubwo ngubwo. Kera kabaye umugabo aza kunta muri ya nzu y'ikode aranta arangije arampamagara arambwira ati niba ufite aho kujya uzagende ati njye nagiye ntabwo nzongera kubana nawe. Ahita ahamagara na ba nyiri inzu. Mu guhamagara ba nyiri inzu nyiri umupapa yari umwana mwiza kubi ndibuka ko yamubwiye ati se kana none ni gute ndasohora umubyeyi ufite uruhinja none se niba wari ufite gahunda yo kugenda kuki utabimubwiye ngo nawe ashaka hajya kuba. Ati ntabwo uyu mubyeyi namusohora ariko umugore we akabishyigikira ngo nasohoke ngo duhe ngo aduhe inzu yacu. Ubwo umugabo aramubwira ati ntabwo nasohora uyu mubyeyi ati wowe uzaze umusore ati niwe nahaye inzu. Ntabwo uyu mubyeyi ari we nahaye inzu uzaze umusohore. Ikintu umugabo yakoze ubwo muri iyo minsi sindi kurya niko ndi kuvugwa niko ndi kugira gute. Ubwo muri iyo minsi nta kindi yakoze nagiye kundega kuri polisi nagiye kubona banzaniye komfukasiyo ku cyumweru. Icyo gihe narangiye hari umuntu wari umpaye inote y'igihumbi arambwira ngo jya kureba utuntu haha. Ubwo noneho neza nk'impanuka mbona bampaye komfukasiyo ndabateze iyi komfukasiyo ni iki atuzabimenya uhageze. Ndibuka nibyo nari ngiye guhaha narabibuze nta n'amakara nari mfite yo kuba wenda nagira natekesha ibyo bintu nari ngiye guhaha nibyo nari ngiye guhaha nabibuze. Ndibuka ninjoro buruke ku wa mbere umwana yaraye arira yakonka akumva nta mashereka arimo akanduma nanjye niko inzara nyinshi ndi kugenda nsungera kuko nari maze nk'icyumweru rwose ntarya. Wenda naba mbonye umuntu ungirira neza nkaba nagura wenda nk'ayo mata nkanywa gutyo. Ndibuka ko nakorosa ifu y'igikoma. Umugabo yagutaye kubera iyihe mpamvu se? Umugabo yantaye yuko namugiyeho we yumvaga ko agomba kujya mfashiriza kwa data wacu. Ubwo noneho nkoroga ifu y'igikoma mu byo masaha cyenda za mu gitondo. Nkoroga ifu y'igikoma mbinywa gutyo kugira ngo umwana ataza kubura ikintu anywa. Ubwo nyine bwarakeye nita abapolisi maze kwita abapolisi we yatinze kungeraho amaze gutinda kungeraho byageje kuko ntageze saa moya. Nkimara kuhagera saa moya we yangezeho nka saa yine n'igice hafi saa tanu. Ubwo mukomanda aba arampamagaye ngo se we ko wiriwe hano ndata ariko ngewe mwampamagaye ati nyereka ntuza ndayimwereka we ngo ni ya ndaya ngo ya kanaka. Ati ngewe nyita indaya banyita mama Cedric. Ubwo nibwo bahamagaraga umugabo umupolisi ari kuvuze gutyo. Niko yambwiye yari umukomanda. Ubwo nibwo bahamagaraga umugabo nyine araza mbona batujyanye mu biro. Uwo mukomanda arambwira ati nta kindi wahamagariwe umugabo nta kwemera ari kwemera umwana. Ati nabwo ko ndibuka ko umugabo aravuze ati sinanabizi niba uyu mwana ari uwanjye. Ati napfuye kumwemera
ati ni indaye ati napfuye kubyemera ati byo kugira ngo nyine nikureho intuza nikureho imiserero ati no uyu mwana simwemera ati rero nta kindi wahamagariwe hano wahamagariwe kujya ugira ute uza gufatira indezo hano nati rwose afande indezo ndayemera atari ko nabanza mu mafaranga yange hari amafaranga naragiye muha umugabo arayahakana ndati nzajya kure mu burenganzira nzajya kure MTN nsaba historique bariyo amafaranga nagiye muheza niba aya amafaranga atari kuyemera nabyihorere ubwo umukomanda akubise ku meza arabatumva wa mugore we indezo urayemera cyangwa ntabwo uyemera ndati njye nabanza nyishyura amafaranga yanjye ndibuka ko icyo gihe hari hagwaga imfura nyinshi y'amahindu ubwo umugabo yaramfasha ati heka umwana agira vuba naramuhetse njye kwa mbona nsohoye hanze nkusohora ibishingwe kuri polisi rwo gusora gutyo niba bansohoye gutyo yari he polisi hari cyangugu haruguru y'intendezi yes station station urayibuka ntabwo mbyibuka ni kera ariko ni haruguru ya ntendezi umwaka n'uwa ryari hari muri bibiri na cumi ubwo aransohora ubwo iyo ndezo sinyifashe narambwira ati ntacyo ubuyobozi ntagaranga bugarukira ati nzajya hane niba atemera amafaranga yanjye nabyihorere ubwo nyuma noneho ndangije nkimara kumanuka nyine ko nahise manuka nigendera haciyeho nk'iminota itanu numva umugabo arampamaga ngo yewe ngoma Cedire ati rwose ndakubabaje kuba naje gukora gato no tunicara tukabiganira nkaguha amafaranga ati amafaranga wenda yemera ati ejo nzabanyaguhaye navuze ati nta kibazo icyo gihe rwose abagore rero dukunda abagabo kubi yaranampamagaye nirengagije ibintu yavugiye aho ngaho kuri polisi arambwira ngo nsanga mu gisakura musanga we turara nayo arara anseka ngo urebe ukuntu kabaye ngo asubu koko wowe urabona nagushaka ese wowe urabona nakugira umugore ukicara ukaba waganiriza abashyitsi banjye ndate se urabona ndi igiki papa Cedire turabona ntari umuntu urabona ntari ikiremwa bwakeyemo amafaranga ya mafaranga yanjye yose ntabwo yayampaye ariko yampayemo make ikintu nakoze nahise mva muri ya nzu niwe uri waramugurije se yamahirwe yayo namugurije indezo nyine asa nk'uyihoreye ndamwihorera ndangije rero mva muri ya nzu yayo ndari yabwiye ba nyir'inzu ngo bankuremo njya gukodesha nyine ahantu hitwa ku buhinga ndahaba maze kuhaba birangira nyine mbona amafaranga nshiranye ndate noneho reka nsubire kwa data wacu niba arumfasha azajya mfashiriza mu rugo kwa data wacu ikintu cyambabaje ni uko nagarutse kwa data wacu bandebye ijisho ribi abo bakuru banjye bandebye ijisho ribi nanyuraho bakanushana inzara nanyuraho bagaseka umuntu wangiriye inama ni papa papa yarambwiye rwose imana ijye impumira n'umugisha yarambwiye atumva mwana wanjye ati agahinda kari kunyica bitewe n'ibyo mbona uri gukorerwa ati wowe haguruka usubire icyangugu ugende ushake haguruka irengera abagore ugende uvuge ikibazo cyawe bwakeye ntega bwakeye nsubira icyangwa ugumva mpamagaye umudamu umukecuru twa duturanye nawe ati ndabona ubuzima bwanze ati ngenda agarutse arambwira ati mama Cedire utaho kugira ngo ubuzima bwange ati icyo nzarya uzarya icyo nzabura nyine ni uko nguko ntaho nzaba nkuhishe ati garuka ubwo nasubiye icyangugu neza twaha kuko nateze iya saa munani twageze icyangugu hafi saa mbiri n'igice ubwo umukobwa w'umudamu aba arambwiye uwo mukecuru atuzi ko umugabo wawe ari hano ati yicaye hariya kwa Sebakungu ni umugabo wakundaga kupuburisita cyane ku ntuza yarimo aracuruzaga ibiki ati yicaye hano kwa Sebakungu ndagenda nyine muhereza umwana umugabo agira ngo nje kumujugunyaho umwana ankurikije abantu ndaba ati mugende ngendaje ubwo nagiye ndepoza imyenda igikapu cy'imyenda y'umwana ndagenda nanahindura ibitenyere nambaye ndagenda turicarana umwana wanjye yari afite amezi atatu ndibuka yuko nkimara gusanga uwo mugabo wanjye ahantu yari yicaye yamuguriye fanta umwana arayinyweye kubera inzara ubwo arambaza ati se urifuza iki ndahatengeye icyo nifuza urabona ndiho mu buzima bubi
shakira amafaranga basi nshaka ikintu nakora aturana mvuye no kwa data ati none se kubona nyine kwasuko bakwanze ngo urabona ngiye uzagushobora ati ngiye nta kibazo nawe utantunga ngiye cyo nshaka ndashaka amafaranga nshaka icyo nkora ndee ku mwana wanjye wakwegera hejuru ubwo ninjoro twara nyine akimara kunywa inzoga yaramaze kunyukikeshereza burushete n'agatoki ubwo nibwo najyaga kuri moto icyo gihe twaraga moto y'akazi turamanuka neza neza ari kunyinjiza hahane nabaga nate se kuri kunyinjiza ahana baga ntago siko inzu nahitanze urabona ndi burare hehe n'uyu mwana nibwo yanjyanye mu aho yabaga akodesha aka kashamburete kuryo ni wafunguraga ku muhanda bahita babona kamatera naho nabaye mu kuhaba haba mu buzima bubi akajya mbese agataha saa sita akantuka ati wandawe hari indirimbo bita ngo nzakwizirikaho yajyaga yiririmba waje kunyizirikaho natinye ntabwo naje kukwizirikaho nshakira amafaranga ntigendere nshaka njye gushaka ahandi hantu imibereho ubwo rimwe na rimwe akanyicisha inzara ntiyasigaga amafaranga yo kugira ikintu nahaha ngo njye mbese aravuga ati inzara nimwica azikura mu hano yige agende ubwo noneho ubwo umunsi wa nyuma na nyuma ari buze gufata icyemezo nyine cyo kugira ngo yitwe umugabo kuko sinzi uburyo twari tubanye yamfataga nk'indaya yiwe nk'iki ubwo yatashye saa cyenda z'ijoro za mu gitondo amenaho inzoga amenaho inzoga kuko niko yatahaga ntuka ibitutsi nanjye ubwanjye ntazi ubwo umuntu twakodeshezaga nibwo yazaga ariko urabona ati mfa nkubwire wa mugabo we ati nari nzi ko uyu mugore ariwe mubi atari kuri umwana mubi ati Imana yo mu ijuru ati zaguhane ati ibintu ukorera uyu mubyeyi ukirengagiza n'umwana guhekeye ati Imana yo mu ijuru izaguhana ati uri umutindi uri umugome ati amagambo uzi umubwirayo yonyine ati yatuma n'umuntu asara ubwo nibwo mu gitondo nabyukaga njya gushaka umugabo w'inshuti ye wa hafi yiwe ndabimubwira wa mugabo nyine amugira inama nawe atari ko se kubona uramubyara uramwana aracyari muto nari nkiri mutoya aracyari mutoya none umutagangaje akiri muto ibi bintu wabivuyemo koko ukajya gushaka ahantu inzu nini ukabanza ukarera umwana niba utanamushaka mukarera umwana akegera hejuru ukazamwirukana umugabo nibwo yabyumvaga ubwo ajya gukodesha ahantu bita bita igiheke twahabaye nk'amezi nk'ane ariko muri ayo mezi ane yatahaga ninjoro kugira ngo batabone inda yatahaho agataha saa munani kugira batabone inda yatahayo noneho biza kurangira noneho nanone antaye muri iyo nzu ngirirwa amahirwe ba nyir'inzu bari barankunze bakajya bajya gukura uturayi sinari nzi guteka ku kajya bajya gukura uturayi bakanzanira kera kabaye bahamagara uwo mugabo wanjye aramubwira ati uri umugome atuzaze uduhe inzu yacu ubwo nari nyimazemo nk'amezi nk'ane ati yishyuye ukwezi yishyuye amezi abiri ayo mezi ane yose nyine bangirira impuhwe kera kabaye umugabo aramubwira ati rero Vanessa nahindutse narakubabaje nagucishije mu mibabaro myinshi ati njyewe ndashaka noneho kugukodeshereza inzu nini ku buryo twahita dukoreramo n'ubukwe tukimara gukoresha ubukwe umugabo yabaye asa nk'aho atuje turabana ikintu cyaje kuntungura umunsi umwe yaje yasinze asinziriye rero murabizi abagore dukunda kugira akantu ko kuba wakontorora umugabo ukaba wenda wacekinga telefone yiwe nagiye muri telefone mo yasinziriye ubwo hari nijoro muryango hari nijoro kuko byari bibaye nka saa munani yaguye agacuru nafashe telefone yiwe ikintu cyaje kuntungura nasanze porono muri telefone yiwe numva birantunguye porono ziwe porono ziwe wiwe yifashe n'undi mugore yego bari mu mabi kubyihanganira nyine byaje kunanira pe byarananiye ndamubyutsa ndati ibi ni ibiki ese ni igiki wamburanye gituma nkufatana porunogarafi imeze gutya ndati izi telefone ntazo ndi buguhe ati buri muntu wese ndabimwereka ndanibuka yuko hari umugabo
twaducumbikiye bita Papa Jozu. Rwose Imana imbabarire narabimweretse. Narabimweretse. Aramwe ati Macedine nta kindi wakora wihangana. Ndati ntabwo nakwihanganiza telefone ngiye kuzimena. Iyo nasanzemo pornografi niyo nafashe ndamena. Ndayimena pe kwihangana kuko byari bimaze kunanira. Nibaza uburyo ki nta kintu yamburanye ntajya muca inyuma mbese numva birandenze. Yari umugore umwe wabonye bari mu mabifu neza gutya rwose narabyiboneye. Hari umugabo wawe? Hari umugabo wanjye kandi twatumaze n'iminsi dukoresheje ubukwe. Narabyiboneye numva birandenze. Ntekereza mbese byatumye nsubira inyuma cyane. Ubwo niko nyine kundegera uwo musaza wanjye yagira ngo we ntiyari azi ko iyo telefone nayimennye kwari kugira ngo ankureho izo telefone kwa ko zari zirimo ayo maporono yiwe. Ubwo nibwo nateze nyine njye Kigali njya guhura n'uwo musaza wanjye nyine ubwiza kunkubita akenda kunyica. Yaje ari nijoro arampamagara arambwa ati telefone z'umugabo urazifite? Ati ndazifite ariko imwe nayimennye. Arambwa ati icyo ngusabye ni uko izo telefone uzisubiza umugabo wawe. Ubwo narateze nyine mu gutega ngira gute duhurira mu rugo telefone ze ndazimuha. Mu kuzimuha nyine abona ko yakoze amakosa arambwira ati rwose umugore wanjye rwose ntago byari ngombwa ko wabona ibi bintu nagukoreye nakoze atari ko ndi mu ikosa mbabarira ibi bintu ubyikure ubyisibemo ntago bizongera. Ngo tubana gutyo nyine nyuma ikindi cyaje kuntungura kikanankomeretsa cyane. Nabo bagore yajyagamo barangiza bakampamagara kandi inyuma ngaho yarongeye yarageze akagusemba wose yongeye kongera. Ni wa mugabo wa undi ushaka kurebera ku isura inyuma akavuga ati uyu mugabo ni umwana mwiza pe haka imbere ni satani. Imbere sinzi ikindi kintu kimukoresha. Ni umugome kubi rwose nzarinda nanapfa mbivuga ko ari umugome. Ubwo rimwe na rimwe abagore bakajya bamamagara ngo urwo rugo ntarwo uzigira ubamo. Baguhamagaye kuri iyo telefone? Kuri telefone ye. Y'umugabo? Kuri telefone ye bakajya bamamagara ninjoro wenda ndyamye atigize ataha. Bakambwira ati urwo rugo umva wandaye ngo nawe ngo uraryamye. Umva ngo urwo rugo ntarwo uzigira ubamo. Ngo nawe ngo aragushutse ngo agiye kugukorera ubukwe. Ngo ntarwo uzigira ubamo. Nkakupa nyine nkarara ndira nkagira gute. Ikintu cyaje kumbabaza nanone hari mukuru wanjye wigeze kuza avuye i Kigali. Araza ndamwakira nyine nk'umuvandimwe. Noneho biba ngombwa nyine ko njya kugura ibintu ndaza kumwakira. Yari yahageze mbasigana n'umutware basigana bari kunywa. Bwari ubwa mbere aje kugusura? Bwari ubwa mbere. Njya kugura nyine ibyo ndibuze kumwakiriza. Bukeye bwaho ko yaraje ararara, bukeye bwaho nyine yaravuga ngo akunda amafi. Njya kugura amafi mu mujyi basigara banywa. Ikintu cyantunguye umukozi wankoreraga. Naratashye ntabwo yahise abimbwira. Haciyeho nk'icyumweru uwo mukuru wanjye atashye. Nibwo yamunyicazaga arambwira ati se Masederi atura mu umupfana iki tante ni mukuru wanjye wo kwa data wacu. Ati umbabare ibintu ngiye kukugata ariko ntuzabivuge. Ndati biki atuzi yuko atukimara kuva ahanga. Ati yinjije mukuru wawe mu cyumba cyawe. Ndati oya tiwibeshye. Ati rwose yamwinjije mu cyumba cyawe tubamazemo n'igihe. Ati kuko yaje yambwiye ngo nimfate umwana ngo tugende. Ati njyewe mu kugaruka nsanga abantu bari muri salo ntabahari. Ntumva birambabashe.
rimwe nabamubwiraga nyine ubwo bikimara kuba bakagenda bamwate se ubundi bagiye gushaka uriya mugore umeze kuriya ngo abonaga amubiheranye ariba ndabivuga abo bakuru banjye twabonaga amubiheranye ese wabonaga ari nivo yawe ku buryo mujya gushaka umugore usa ibaza abavandimwe umva birandenze nibwo nafataga umwanzuro wo kwankureka njye kwiyahura umwana wanjye abana wanjye barakuze ese azabarera nibwo nagendaga ndateka njye mu kivu ndebe nibura ko basi naruhuka nagiye mu kivu biranga nonese wenda kujya gufata uwo mwanzuro wo kuwajya mu kivu nuko ari bumvise yuko uwo muvandimwe wawe mukuru wawe yari hari undi se cyangwa ari ubwo byongeye kuba byaba uvuga uti wenda byananiranye reka mfate byaranze pe byaranze kuko ajya no gufata bajya kuryamana n'uwo mukuru wanjye n'ubundi ari amaze igihe agenda pe yaragendaga kare nubwo ntaye nk'icyumweru ajyana na mukuru wawe se ngo yajyana ari kumwe n'abo bagore biwe bandi nibwo nafataga umwanzuro ati rero ibi bintu umugabo yarambabaje bihagije reka ngire gute njye kwiyahura njya mu kivu ikivu kiranyanga ndivuga ko n'icyo gihe bamuhamagaye arababwira ati uwo mugore ni umusazi mumureke yohereza abapolisi baraza baramfata bambaza icyatuye cyari gitumye njya kwiyahura nyine ndababwira nyine n'abantu bari inshuti ze za hafi ntibanyumva ntangira kubabwira ibibazo nyine dufitanye ntibanyumva ubwo kera kabaye nsubira mu rugo mu gusubira mu rugo nawe yarantaye mbaho naho n'abana haciyeho icyumweru aragaruka mu kugaruka nibwo ambwira ati haciyeho icyumweru aba ati vani takubi ibintu nirirwamo cyangwa twirirwamo imiserero ntitwabivamo tukicara tugatuza tukubaka ati senge byarananiye ati kari wowe arambwira ati vani sinigeze nkushimisha atari ko ibintu ngiye kubivamo mufate nk'umugore wanjye peti by'uburaya mbivemo tibikobwa binyirukankaho mbiveho urumva mbona umugabo arahindutse amaze guhinduka abagore banamuhamagara akabampa nk'abitabo akabati nyitabire bibiraya tibiri kuntesha umutwe nk'abitaba bakumva ari njyewe nyine witabye telefone y'umugabo bagakupa kera kabaye rero hari muri 2014 iri kurangira arambwira ngo tuzajya kwenjoyingira i Kigali ati witegure muri iyi minsi tuzarira noheli i Kigali na bonani noneho kuko bera ku kazi nawe bakundaga kumugendaho hari abantu bibye amapine bayamugerekaho bamaze kuyiba babimugerekaho noneho bakajya bamuhigisha hasi hejuru noneho uwo munsi nateze ngo tuze guhura i Kigali barampamagara ngo bashiki barampamagara ati subira inyuma ati umugabo wawe bamufunze nibwo nasubiraga inyuma umugabo mwitaho ngira gute nkajya mwitaho rwose mwitaho nkirengagiza ibi yankora cyane ko zari inshingano zanjye nkajya mugemurira anyenara akajya n'udupapuro nuko ntatuzanye mfite inyandiko ziwe yagiye anyandikira ati mugore wanjye narakubabaje atari ku buryo nyitayeho ati ni ukuri n'insohoka muri gereza ati tuzahita tunimuka aho ngaho ati rwose ngende mpinduke umugabo rero imana agize gutya baramufungura ko bashaka kumumanura baramufungura mu kumufungura twamaze iminsi ibiri aho ngaho i Cyangugu noneho turangije arambwira ngo reka tujye gushaka inzu i Muhanga ariho tuzaba ajya gushaka inzu ubwo twarimutse mu kugera i Muhanga mbona arabaye umwana mwiza mu kugera i Muhanga banshingiye alimentasiyo maze kunshingiye alimentasiyo bya bintu ukumbi ntibyamuvuye mu mutwe kuko namenye telefone yiwe ubwo we akimara kunshingira alimentasiyo yajyaga aza kwa yakoreraga i Cyangugu yatahaga muri weekend yashyizeho abantu bazajya bagira gute ingenza abona izo ngenza zibona nta kintu zifashe ubwo yashakaga ikintu nyamukuru cyatuma dutandukana abonye zidafashe yazanye n'umugabo w'inshuti uwo mugabo sinari muzi ikintu cyanambabashe uwo mugabo
uwo mugabo sinigeze nanamuvugiye sinajyaga mvugana nawe yarazaga ari kumwe n'umugabo wenda nkabaha mwiriwe gutyo uwo mugabo niba ari misiyo bari bafitanye we nawe uwo mugabo yarambwiye ngo nimba manurire sosiso n'ubu ndacyabivuga ndazimanura ndazikata maze kuzikata njombamo kirida wa mugabo nyine arangije arantamika arangije aramutamika akimara kumutamika ubwo umugabo yisasara aravuga ati ni gute umugabo agutamika sosiso njyewe mpari wumva ngo wa mugore we ugisigiye kukota nate se nkoze iki niba nkoze ikosa mugabo mwiza mbabarira rupe nkoze ikosa ryo kuba ntamiye ariko mbabarira ntabwo bizongera umugabo bwake yafata imodoka aragenda mu cyumweru kimwe nagiye kubona mbona ku rukiko bari kumpamagara ku rukiko bari kumpamagara ubwo navaga i Muhanga nkajya kuburanira Icyangugu ahantu bita ku ka Cyangugu ubwo najyaga njya kuburanira ubwo njyewe yatanze ikirego baravuga ngo ujye sinshaka uyu mugore ati umugore bamutamitse sosiso n'abo ku rukiko barumirwa ati gutamika gusa umuntu sosiso nicyo kiri gutuma utandukana ariko we yari afite biri gutuma dutandukana ko yari afite umugore ku ruhande bashaka kubana kuko banakitanya badutangije 2017 mu kwezi kwa gatanu 2018 barashatse akoresha undi mugore se yari afite undi mugore muri ba bagore nyine bajyaga bampamagara abantuka ubwo urukiko rurangije ati twebwe dushingira ku bintu bitatu kuba umugore arataye urugo amezi atandatu kuba umugore afatanywe n'undi mugabo cyangwa afatanywe uburozi muri ibyo byose ni igiki ushinze umugore we ati nta na kimwe umushinze atari ko simushaka ubwo baje kuduha ubutane n'imitungo byose byose aratwara n'uwo muryango ntago nari kuwiyambaza abana ngo namfashe gihe cyo naharaniye kuburana abana ko bari bakiri batoya ati abana banjye baracyari batoya ejo atazabatwara bakazabashyiramo imyumvire mibi akazababwira ko abana banjye nabataye abana narabafashe barabampa ndabarera begera hejuru korona rero ije umugabo atangira kujya agenda ampima indezo rimwe na rimwe akazi y'inyima nibwo nicazaga abana banjye ari bamaze kwegeraho hejuru ndababa ati rero murabona ubuzima burananiye kandi murabizi ko papa wanyu yifashije ngiye kohereza kwa papa ejo mutazicwa n'inzara abana nibwo babyemeraga mpamagara isa abana araza arabatwara mu kubatwara ngira ubwoba bwo kugira gute bwo gusubira kwa data wacu noneho ndanje nati reka nzajye gushaka ubuzima narabanje ntaha ku Kibuye njya kwa mama ndagenda mpaba nk'ibyo nk'ukwezi ubwo umukobwa nkoreraga muri alimentation aza kumpamagara bamwita Jeannette arampamagara ati se mama Cedric ati ubuzima ubayemo bimeze gute ko numvishe ngo waje gutana na wa mugabo bimeze gute ndatewe tubuzima mbayemo tu noneho nagiye mu giturage ati mu giturage buri urahashobora ati ndahashobora ati none waje naha ko haba imirimo myinshi waje ukaza ukizira inaha muri Congo tate se ko nta tike mfite ati tike turayikoherereza icyo gihe rero barayinyoherereje ndagenda mbayo imyaka ibiri mu gihe ntangiye kwisuganya ngo nze nshake ikintu nanjye nakora inaha nibwo bandogaga abandoze nabo twakoranaga barandoga ndibuka umwana w'umukobwa twakoranaga we baramuroze nta cyumweru yamaze yarapfuye tuza kumushyingura inaha none nanjye mu gusubirayo nibwo bandogaga bandoze mbona ibintu biranze mpamagara mukuru wanjye umwe twumvikana w'umwana mwiza arambwira ati seva nawe kugira ngo upfire iyo ngiyo uba wakuriye kwa siko wanyu ati waje ukaza ukarwarira mu rugo kwa papa wawe muto ndatuzi ko ari byo nibwo nazaga inza ameze nabi nenda gupfa pe ubwo ndaza muri ubwo buzima mu kuhagera hari mukuru wanjye rero uhabaho kwa papa wanjye mutoya ubwo ni nawe ni mukuru wanjye kwa papa wanjye muto yandebye ijisho mburaho nkwirwa
ubwo mbaho ngaho kwa papa wanjye mutoya, nta kintu nta mafaranga nari mfite yo kuba wanda ikintu nashoboraga kurya. Ni agatoki koroshye gatogosheje karimo utunyanya cyangwa wenda n'iyo nshyushyu, amafaranga nabaga mfite. Ubwo mukuru wanjye arangiza ngo yaje ngo kwirwa ngo ategeka hano ngo ararye ibi n'ibi n'ibi ngo ajye abigura cyangwa atabigura abyihorere. Yambeshejeho mu buzima bubi uwo mukuru wanjye. Ahandi no kubyuka nagendaga nka zombi ngenda ntitira, akirwa ahamagara ngo nta kintu nkora, ngo nihirwa ndyamye nkabyuka mu ntege zanjye nkeya, hahandi nozaga isahani no kuyiterura bikananira no kuba nayifata ngo nyoze icye bikanga, hagasigaraho amavuta kubera uburwayi. Umukuru wanjye ambeshejeho mu buzima bubi, gusa Imana izamuha umugisha. Hahandi yabonaga abantu baje cyangwa wenda nk'inshuti z'umwana ubakorera akazibwira ati reba iriya ndaya yarananiranye ngo none ngo ibonye igiye gupfisha gupfira iwacu. Mbese abantu bazaga baza kunshungera nirirwaga nduka amaraso kera kabaye nza kumva barambwira ati vanati atuzi yuko ati wa mukuru wawe tiyahamagaye musaza we ngo azaza kwirukane. Ndati hoya ntago yabikora. Ati nyamara niba ufite ahantu ho kujya ushaka washaka ahantu wigira akazanaza waragiye. Ndati hoya ntago kanaka yabikora. Ikintu cyantunguye rwose muri icyo cyumweru namaze kubibwirwa nibwo nagiye kumva numva musaza wanjye araje. Yaraje arabwa umunsi wa mbere arabanza arajije yaraturutse mu Bubiligi, wa wundi nyine wigize kunkubita. Aricyo kimuzanye kunyirukana. Ntarebye ibikomere yanteye aje kunyongereraho ibindi nanarwaye. Yaraje ku munsi wa mbere mbona ndebye ikijisho numva umusatsi unyeyutseho, andebye nk'umuntu mbese sinzi, andebye nk'ikintu atazi. Ibyo nyine bicaho. Ku munsi wa gatatu aza kuzana n'umugore we, ubwo umugore nawe naje kumva amakuru ngo ntajya yohereza mukorogo ngo ariko ngo azohereza mukorogo ngo barebe ko naki icyo gihe narabaye igikara bamvugiraho nyine. Ubwo ndabyibuka hari nijoro ubwo bakoze inama y'umuryango ngiye kumva numva uwo musaza wanjye arambwiye ngo ngwito ngo ngwino hano. Nagiye n'umutima uri kundya ndicara muri saro bose nyine bampanze amaso ngiye kumva numva musaza wanjye aravuze ngo waje hano gukora iki. Ati ngiye naje hano nyine ni mu rugo. Ngo mu rugo ngo ngo rero ngo wikuye ingobyi mu mugongo. Ndate se gute kandi si njye njyenyine ari uwo mukuru wanjye yatanye n'umugabo uwamuhamagaye yatanye n'umugabo nubwo wenda ari iwabo n'abana babaririraho ngaho iwabo. Urumva ikintu cyambabaje nagiye kumva numva arambwira ati tugomba kugenda. Ndate se ndajya hehe musaza wanjye ati ndajya he ko nzi ko hano ariho nakuriye ntajyahe ugomba kujya kwa nyoko. Ndati mama umugabo yashatse ntago rwose ntago umugabo wankunda none nderekeza hehe. Basi se wambabariye nkabanza nkakira nabona noya uduteke basi nkazagenda ngo nguhaye iminsi icyenda. Yampaye iminsi icyenda ya minsi icyenda nyine mburiye epfo na ruguru tanje mamagara umudamu ari inshuti yanjye mubwira nyine ubuzima ibyo mpuye nabyo arambwira ati kugira ngo rero ururongotano nanarwaye ngwino mbe tube turi kumwe. Uwo mudamu atuye Kimisagara. Uwo mudamu naragiye mubaho nk'ukwezi noneho wa mukuru wanjye aza kumpamagara ati ariko ubundi urinda urindagira wakwiyiziye hano. Arambwira ati icyakora gusa ndamushima kuba arangaruye mu muryango kandi abizi neza ko banyiruka nyine bangize ikivume ubwo nawe yari yigeretseho nyine
igisasu cy'uko angaruye mu muryango ubwo arambwati rero hari umudamu tuba ukodeshe wanjye ati wowe uwo mudamu uzabana atariko muzajya mwishyura ari mukuru wawe nagiraga gutya nabona nk'abantu bo hanze wenda banyoherereje tugafatanya kwishyura iyo nzu ubwo hari akantu kaje kuvamo dusa nkaho nyine dusa nkaho tutakumvikanyeho uwo mugore tubana nyine aravuga ngo ayo mafaranga wajya guma y'inzu uzayihorera uzashaka ahandi nuko nubwo buzima ubona hano kuba ntaho ntaho pe uri kubahisa muri iyi minsi hari umuntu twa turi kumwe mbese nuvuga ngo aho ndari uyu munsi si wo ndari uyu ejo kwirirwa ucumbika ukwirirwa ncumbika kubera ubwo buzima bubi indwara se yaje gukira imeze bite aha ndavuga kuri iyo miti y'ibinyarwanda yaje kungiraho ingaruka twananyweye imiti y'ibinyarwanda myinshi yaje kwangiza igifu ngiye kwa muganga baramwanga igifu cyanjye cyarabyimbye ngo kirimo n'ibisebe byinshi imiti rero banyandikiye kugeza n'izi saha nta mafaranga mfite yo kuyigura nta miti ndagura bakubwiye kwisaba ngahe ni ukuvuga ngo ngomba kwinywa ukwezi n'igice nuwa ngo buri cyumweru ngomba kugura imiti ya bitanu buri cyumweru mu gihe kingana gute ubwo ngomba kwinywa ukwezi n'igice ubwo ni hafi ibihumbi hafi 30 umugabo bafite abana yifite n'undi mugore ndamushima naho yanyanga ariko akankundira abana icyo kirahagije akunda abana be pe imana ijye imuha umugisha kandi ikomeze namwongerera uburame abana bari kwazi urumva yuko ari ingorane wahuye nazo ihohoterwa ryo mu muryango iryo hohoterwa n'izisa n'iryo rikingiraho ingaruka kuko ndwara umutwe udakira usa nk'umuntu ugifite ihungabana ndwara umutwe udakira kuko ejo bundi nagiye kwa muganga njya gusaba transfer yo kuzajya guca muri scanner ariko kugeza n'izi saha sindabona n'amafaranga kuzajya guca muri scanner hari umuntu ugiye guhamagara ngo agutere ubwoba se wo muri famiye uretse amakomanteri nabonye ejo hari mukuru wanjye nabonye yanditse ngo umugore ngo turamuzi nta nubwo namenya arinde wabyanditse uwo nguwo nyine wahamagaye umusaza ngo azanyirukane aravuga ngo umugore ngo turamuzi ngo ni shitani ngo yananiye umugabo we ngo naramukubise mugira inyama undi nabonye n'uba muri Kenya n'umusaza wanjye wanditse ngo ni mushiki wanjye ngo turamuzi ngo nitwe twamureze ngo tumuzi kubarusha umuzahamagara umugabo we ngo mumubaze ngo nashyiragamo abana imico mibi n'ayo makomanteri mbona hari n'undi bakoresheje arandika ngo ndi umwesikoro ngo ndarabura ngo namuriye amafaranga naho kugeza ubu izi saha nta muntu urampamagara ntera ubwoba uretse ayo makomanteri nabonye ihohoterwa ubundi ni icyaha gihanwa n'amategeko amategeko y'u Rwanda yego jimo ibyiciro cyangwa ibice byinshi gusa ni icyaha ko umuntu urikora aho uri hose niba uzi ko narikora cyangwa naranarikoze wihane cyangwa wegere uwo nguwo wahemukiye muganire mugirane musabane imbabazi kuko icyaha ntabwo kijya gisaza ntabwo kijya gisaza mwikosore rero mubyumve kandi nawe uri kurenganywa cyangwa uri guhohoterwa gana inzego zikwegereza ubuyobozi wagezeho ikibazo cyawe yaba ari ikibazo cy'umuryango hari inzego zishinzwe ibibazo by'umuryango cyangwa n'abandi bari bose ni wahera mu nzego zikwegereza bugufi bakumva banagufasha aho kugira ngo uzahaburire ubuzima banereka dusoze dusaba buri muntu wese wenda ushobora kugira icyo kintu yagufasha mu buryo bujya butandukanye kugira ngo tubirwa kuremera
cyangwa kugira ngo navurwe tugufashe udereze nimero zawe noneho uruva niba utanameze neza uburwayi bw'igifu mu mutwe nta kintu wabasha kuba wakora utameze neza wadoreze nimero noneho ni 0782 6666 7676 Reka wenda tushyire hamwe tuganirize Vanessa turamufashe mu bundi buryo bwo kuba yabona iyo miti kugira ngo azabashe kugira ubuzima buzima abashe kuba yakora nawe yiteze imbere aho kugira ngo ajye ahora muri ayo macumbi kandi tunashimira by'umwihariko buri muntu wese ugira umutima wo kuba wafasha aho ubundi wo gukora iryo hohoterwa cyangwa ugifite imitekerereze mibi mene yuko bitazakugwa amahoro bani wakoze cyane turashimira nabo twabanye ngo naho ubutaha yego murakoze